Yes, reka twongere twasuhuze inshuti bavandimwe ari nako tubaha ikaze kuri Lucky TV One, isoko y'ibyiza. Nk'uko maze kubimenyera, twagira hirya nino tukabategurira ibiganiro bigiye binyuranyuranye cyangwa se ibiganiro bigiye bitandukanye, twibanda kuri politiki, imyidagaduro, iyobokamana ndetse n'ibindi biganiro byose bigiye bitandukanye. N'ahandi wabisanga usibye kuri channel imwe gusa, ariyo Lucky TV One, isoko y'ibyiza. Icyo usabwa gusa ni ugukanda subscribe, wamara ukanda subscribe ugakanda notification kugira ngo ntujye dushyiraho ibiganiro cyangwa se dushyiraho inkuru izo arizo zose, ujye uhita ubibona bitakugoye. Duherereye mu mujyi wa Nairobi, uyu munsi turi ku itariki 5 z'ukwezi kwa kane mwaka w'ibihumbi 2023. Aho duherereye hatwise neza, agatondo keza cyane, akazuba karimo karaka neza cyane. Nizere ko nawe aho udukurikiranira uherereye hose ari amahoro kandi umeze neza. N'abatameze neza mwihangane, mwisi niko bimera. Uyu munsi uba wishimye, ejo ukababara, ibihe bigenda bihindagurika. Tutizinze mu magambo rero, reka duhite tujya ku makuru yacu twabateguriye uyu munsi. Amakuru yacu rero turaza kuyahera muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Amakuru ava muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo na amakuru avuga ko ubwumvikane buke hagati y'ingabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ndetse n'ingabo z'umuryango w'ubumwe bwa East Africa, ubwumvikane buri hasi cyane, aho bikekwa ko hashobora kuvamo n'imirwano ikaze cyane. Ibi ngibi rero bikaba byarabaye nyuma yaho mu by'ukuri ingabo za East Africa zagiye zihabwa ibice byinshi bigiye bitandukanye byari byarafashwe n'inyeshyamba za M23, bikaza gushyikirizwa ingabo z'umuryango w'ubumwe bwa East Africa, ariyo East Africa Community, igizwe n'ibihugu birindwi. Kuri iyi ngingo rero, igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ikaba gisaba ko mu by'ukuri nta kuntu ibice byagiye bifatwa n'izi nyeshyamba zikaza kubivamo bigomba guharirwa igisirikare cyangwa se bigomba guharirwa igisirikare cya East Africa Community, ahubwo ko ibi bice byose bigomba kugarurirwa leta ya Kongo cyangwa se bigomba kugarurirwa abasirikare ba Kongo, akaba aribo babasha kugenzura ibi bice. Ibi ngingo nayo ikaba itumvikanwa cyangwa se ikaba itemerwa n'abasirikare ba East Africa Community, kuko mu masezerano basezeranye bavuze ko mu by'ukuri ibice byose bizajya bifatwa, bizajya bisikirizwa izi ngabo z'ubumwe bwa East Africa kugira ngo babashe kubahiriza amasezerano bagiranye yabereye muri Rwanda ndetse n'amasezerano aherutse kubera ibijumbura ko inyeshyamba z'umutwe wa M23 zigomba guhagarika imirwano. Ni muri urwo rwego rero inyeshyamba za M23 zagiye ziva mu bice bigiye bitandukanye zikabasha kubishyikiriza umuryango wa East Africa kugira ngo zibashe kugaragaza neza ko badakeneye amahane cyangwa se badakeneye intambara, ahubwo ko bakeneye amahoro. Leta ya Kongo nayo ikabisaba ko mu by'ukuri ibi bice byagiye bivamo inyeshyamba za M23 bigomba kongera kandi bigasukirizwa igihugu cyangwa se bigomba gushyikirizwa leta ya Kongo, n'ubundi akaba ariyo ibigenzura kuko n'ubundi byahoze ari ibice bya ayo. Igisirikare rero nacyo cya East Africa Community bikaba kivuga ko ayo masezerano atariyo bagiranye. Kuri uyu mugoroba rero akaba aribwo habaye inama yahuzaga abadepite cyangwa se inama yahuzaga abayobozi bagiye batandukanye bo muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, biga kuri icyo kibazo cy'uburyo ki izi ngabo za East Africa Community zirimo zirabima ibice byabo cyangwa se zirimo zirabima uburenganzira bwo kubasha kuba bagenzura uduce twabo cyangwa se uduce twagiye tuvamo izi nyeshyamba. Bikaba bikwekwa ko mu by'ukuri hagomba ashobora kuba imirwano cyangwa se ashobora kuba ubwumvikane buke hagati y'izi ngabo za East Africa ndetse n'ingabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ndetse muri bimwe byatangajwe n'umuvugizi wa leta ya Kongo, uyu ngo akaba yitwa Patrick Muyaya, akaba yavuze ko ibi ngibi East Africa irimo irakora byaba atari byo, kuko batagombaga kwima uburenganzira ingabo za leta cyangwa se ingabo za FRDC kuba zakandagira mu bice bigiye bitandukanye cyangwa se mu bice M23 yagiye ivamo. Amakuru yacu rero reka nanone tuyakomereze mu gihugu cy'u Rwanda. Mu gihugu cy'u Rwanda rero harimo harabera inama ihuza abaperezida babiri, hagati ya perezida wa
Kenya, uyu ngo akaba yitwa Dr. Samuel William Ruto, aho ari buze kuba agirana ibiganiro na mugenzi we Paul Kagame. Ibiganiro mu byukuri byatangiye ku munsi w'ejo, aho mu byukuri hagaragara udushya dutandukanye, cyangwa se hagaragara video yacikanye hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga, aho President Paul Kagame yagize atya ubwo mugenzi we yari arimo avuga speech, cyangwa se ubwo yari arimo ageza ijambo ku baturage. President Paul Kagame ubwe niwe waje agahita amwisavingira, agamuhereza amazi, mugenzi we agahita amubwira ati mu byukuri urakoze cyane, icyaka cyari kimereye nabi. Iyi ngiyi rero ikaba ari imwe muri video zahiteza, cyangwa se muri video zakwirakwiye hirya no hino kuri social media zigezi etandukanye, zigaragaza mu byukuri uburyo ki uyu muyobozi ukunzwe cyane muri East Africa, cyangwa se ukunzwe cyane ku isi, uyu ngo akaba ari Paul Kagame, yagize atya mu byukuri akaba azaniye mugenzi we iveri y'amazi, cyangwa se akaba muzaniye glass y'amazi, akamuzanira uwabo akabasha kwica akanyota. Iyi ni video mu byukuri yagaragaye, cyangwa se yagiye ikwirakwira hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga, cyangwa se kuri social media azigiye zitandukanye. Abantu benshi bagiye bayivugaho mu buryo butandukanye, cyangwa se abantu benshi bagiye bayivugaho mu buryo bugiye bunyuranyuranye, bagaragaza ko mu byukuri ahangaha harimo ukubahana kudasanzwe, cyangwa se harimo keya zidasanzwe. Mu biganiro rero perezida wa Kenya arimo aragirira mu gihugu cy'u Rwanda, ni ibiganiro bigamije mu byukuri kwimakaza amahoro n'umutekano hagati y'ibihugu byombi, ndetse no kuba bagirana ubuhahirane mu buryo bujanye n'ubucuruzi, ndetse n'ibindi bikorwa bigiye bitandukanye hagati y'ibihugu byombi. Ni mu gihe rero mu minsi ishize muri Kenya hari kamaze iminsi harimo harakorerwa imyigaragambyo itandukanye yakorwaga n'abatavuga rumwe n'ubutegetsi bwa William Ruto. Iyi myigaragambyo rero ikaba yarahagaritswe n'ubundi ejo bundi, bavuga ko hagiye kubaho ibiganiro bizahuza n'ubundi ubutegetsi bwa William Ruto ndetse n'abatavuga rumwe nawe, cyangwa se abanga bakaba ari aba opoza be. Abantu benshi rero bakaba biteze ese niki kizava muri ibi biganiro, niki kizava muri iki cyicaro kizahuza aba bagabo bombi. Turaza nanone kandi kugaruka muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Nanone harimo haravugwa abasirikare 340 bamaze gukandagira muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Abangaba bakaba ni bamwe nanone mu ngabo zibarizwa mu muryango w'ubumwe bwa East Africa, izingiza akaba ari ingabo za Sudani y'Epfo. Sudani y'Epfo mu masezerano yagiranye na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo yemeje ko, cyangwa se yemeye ko izohereza ingabo zigera muri 750 zikaza kunganira, cyangwa se zikaza gufasha izindi ngabo z'ibihugu bigiye bitandukanye ziri muri iki gihugu mu rwego rwo kugarura amahoro n'umutekano. Ku cyumweru hageze ingabo 40 za Sudani y'Amajyepfo nizo zagaragaye mu murwa mukuru wa Goma, aho zakiriwe n'abategetsi batandukanye, cyangwa se n'abayobozi batandukanye barimo ukuriye igisirikare muri iyi ntara, cyangwa se mu mujyi wa Goma. Ngo habe kuwa mbere abandi basirikare bagera muri 300 nabo bagaragara muri uyu mujyi wa Goma, aho bakiriwe nanone n'uyu muyobozi w'igisirikare ushinzwe umujyi wa Goma. Bivuze ko mu by'ukuri n'ubundi haracyabura abasirikare bagera muri 400 n'ubundi nabo bateganyijwe kugera muri iki gihugu muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, mu rwego rwo gufasha bagenzi babo kugarura amahoro n'umutekano muri iki gihugu. Aba basirikare rero bakaba bitezwe ko mu byukuri bafite umusanzu munini cyane, bafite icyo bazongera, bafite icyo bazafasha bagenzi babo mu rwego rwo kugarura amahoro n'umutekano muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo mu ntara ya Nord Kivu. Mu myidagaduro turaza kugaruka rero ku mafoto, cyangwa se kuri amwe mu mafoto yagiye agaragara cyane ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye. Aya ngaya akaba ari amafoto ya honeymoon agaragaza umusitari, cyangwa se umusore uherutse gukora ubukwe mu mujyi wa Nairobi, akavugisha abantu benshi cyane bagiye batandukanye. Uyu musore rero akaba yitwa Iranzi Clement, ndetse na mukuru we Byishimo. Abangaba bakaba barakoze ubukwe mu mpera z'iki cyumweru gishize, aho bakoze ubukwe
kuwa gatandatu haba ku cyumweru aba bombi bakagaragara mu materano cyangwa se bakagaragara muri karitsiye cyangwa se mu nsengero mu byukuri ni ibintu bitamenyerewe cyangwa se ni ibintu bidasanzwe aho aba bagabo bombi bakimara gukora ubukwe nkuko bimenyerewe abandi bamaze gukora ubukwe bahita bajya muri honeymoon cyangwa se bagahita bajya kuryoshya mu karuhuko ndetse bakabasha kwishimisha ndetse no kwinezeza n'abakunzi babo ariko kuri aba bagabo bo ntago ariko byagenze ahubwo bakoze uko kwa gatandatu ngo abe ku cyumweru bategura igiterane kidasanzwe ni igiterane rero cyari kiganjemo abastare bagiye batandukanye cyangwa se abayobozi bagiye batandukanye bagiye baturuka mu bihugu bigiye bitandukanye abaje kwitabira iki gitaramo ni igitaramo cyaranzwemo n'ibyishimo igitaramo cyaranzwemo nakanyamuneza mu byukuri ni igitaramo akitabiriwe n'abantu bavuye impande n'impande hirya no hino mu Rwanda mu Burundi Uganda Kenya n'ahandi henshi hagiye hatandukanye abigaragara ko mu byukuri uyu musore afite abakunzi benshi afite abafana benshi ubusanzwe uyu nguyu rero akaba ari umusore wamenyekanye cyane mu gucuranga cyangwa se mu ncurango zo gucuranga piano mu njyana yitwa igisirimba zimwe mu njyana zikunzwe cyane cyangwa se zikundwa n'abanyamurenge cyane akaba ari nayo njyana ikoreshwa cyane mu bwoko bwa nyamurenge ndetse akaba ari n'injyana imaze kwaguka imaze gukwira hirya no hino mu bice bigiye bitandukanye cyangwa se mu bihugu bigiye bitandukanye cyane cyane muri ibihugu byacu bya East Africa abangaba rero twagize gukicya tubona ku mafoto mu byukuri muri honeymoon barimo bararyosha byameze neza cyane baryohewe baryoshye rwose ibintu byari uburyohe cyane rakana none tuzanana no kugaruka ku yindi nkuru y'icyamamare irimo iravugwa cyane ni nkuru y'umugabo w'icyamamare cyane umuherwe witwa Mudroch uyu nguyu Mudroch rupa akaba ari umugabo w'umuherwe cyane ubwira ibitangazamakuru bigiye bitandukanye cyangwa se ufite kampani y'ibitangazamakuru bigiye bitandukanye cyane muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika uyu mugabo nyuma yo gutandukana n'abagore bagera muri bane uyu mugabo rero yarafitanye ubukwe nanone n'undi mukobwa cyangwa se n'undi mukunzi we uyu mukunzi we bari bafitanye ubukwe nawe bitunguranye cyane uyu mugabo yaje gutangaza ko ubukwe butakibaye ba abantu benshi batandukanye bajye bibaza impamvu ibi bintu bibaye kugeza aya masaha uyu mugabo ntarabasha gutangaza cyangwa se ntarabasha kuvuga impamvu yatumye atangaza ko ubukwe bwari bwitezwe mu mpera z'impeshyi ko butakibaye ni nyuma yaho uyu mugabo kubera muri 2022 nibwo yatandukanye n'umugore we wa nyuma mu bagore bane yaramaze gutandukana nabo nanone kandi ubukwe yari afitanye n'umukunzi we Anna bwagomba kuba mu mpera z'impeshyi uyu mugabo nawe akaba yavuze ko ubu bukwe yabashije kubuhagarika ibi ngibi rero bikaba byatunguye benshi cyane bagiye batandukanye barimo ibinyamakuru bye ubwe bigenda bimwandikaho inkuru nyinshi zigiye zitandukanye ngaya rero ayo niyo makuru twari tubafitiye ku gica munsi cy'uyu munsi reka tubashimire mu dukurikirana n'amuherereye hirya no hino ku migabane igiye itandukanye cyane cyane abaherereye muri Afurika yacu iyi ni Lucky TV 1 isoko y'ibyiza njyaho bageze aya makuru ni Dixon Lucky kana subscribe kugira ngo ibiganiro byacu byiza nk'ibi uzajye uhora ubibona uko bukeye n'uko bwije ibiganiro byacu nakagaruka ciao ciao tuzongera ubutaha imana ibahe umugisha